Tegura. What? Kubera iki se kandi? Senti, waje se? Urangije, ndi kubona cyangwa ntabwo ari we? Hmm? Ariko ntabwo ari we, ntabwo nabyumva. Senti, karibu. Karibu y'iki? Nta soni. Ko si cyane. Nta soni ngo karibu. Sorry ziki? Baby, ni we ndi kubona cyangwa ntabwo ari wowe? Mbwira, ndi kurota, mumbwire. Karibu. Baby, bimeze bite? Ibi ni ibiki ndi kubona? Ni ibiki ninjiye ndi kureba? Eh? Ubonye iki se kandi? Ariko noneho ndumiwe. Munsobanurire ibintu nari ndi kubona. Ese ubonye? Ku buryo nza nkasanga wegamye kuri chéri wanjye. Ariko kari. Baby, nawe nizeraga koko. Si Senti, waretse basi wajya utuza ukareka. Ah, nta byo gutuza, nta kintu umbwira, nta kintu uri kumva. Karine, mbwira. Nyine icara nkubwire. Ngenda kwicara, mbwira, mbwira. Tuza, icara tuvugane gato. Baby, kandi we na Karine ndabakubita. Asekare, nawe ntukagira amakosa. Amakosa se y'iki? We mufatane, mwongere mufatane uko mwari mumeze. Mufate! Mwinjiye mbabona, wongere mufate. Nese. Wongere umuryameho. Kareka nafashe. Senti, tuza. Nuzi iki? Icara Nuzi? twumvikane. Oya baby, ntabwo ndi kubyumva. Sindi kubyumva. Niyongera gufata. Uyu si Karine. Nongera umufate, ni Karine murumuna wanjye, ntabwo ndi Nese kubyumva. Karine murumuna wawe nyine ibintu asetse. Ongera umufate! Ongera umufate. Cyangwa musobanurire ibyo mwari murimo. Ni kuki tutari turi? Nyine mwongere mufatane basi. Mutinya gufatana kubera marise? Ongera umufate uko mwari mumeze, mbabwire. Cynthia, nari ndi kuganira Samu kwa kutaruka. Muganira gutyo umuryamyeho? Senti, watuje. Ibi ni ibikira. Basi njye nyumva. Ndi kukumva. Uyu si Karine murumuna wawe, ko twari turi kuganira bisanzwe. Nyine nanjye ikintu mbasobanurire, mwongere Ase, mufatane. Ntabwo Iryo namufashe. fuho ryo Cynthia, ufite. ntabwo namufashe. Kandi nawe abana baba bamuryamye mu gituza, urimo kumukoraho mu bwanwa. Ntabwo namufashe. Ko basi reka babwire umusigare mubyumva. Oya, nabyo gusigara, baby, ntabwo bikunda, sindi kubyumva. Tuza kumvikane. Oya, nabyo twumvikana, mwongere mufatane. Bansi reka Ah, nigere. kandi baby, nawe rero, ariko nta bigenda. Oya, Senti, Ndamwiyicira. ntugakomeze ibintu. Ndamwiyicira. Basi Njye. tuvugane kuri phone. Oya, ntacyo mvugana nawe, genda wanasibye nimero zanjye. Soni niko kari. Nta bwoba ufite? Murumuna wanjye wowe mbyaye inshuro magana tugiye kuntwarira umuchéri, nta soni? Ese Si umwawe, urashaka iki? ese Tuvugisha isoni ukuri. mfite ni izihe? Genda gira isoni izihe? Nta nubwo ngo isoni ufite n'iziki ko noneho nagenze ndabona. Inzira y'ipfube, inzira y'ipfube. Kagemura ubu ngubu mabuja yagiye, uru rugo ngiye gusigara nduyoboye kabisa tu. Icyayi cyo bazongera kukinywa nko mu kwa karindwi. Ca umva ubwo, reka mbe nikinira akagame rwose, urabona ko ubu ngubu ndyoshye kabisa tu. Japani, Japani agiye wumva. Ese nkaho wajya uvuga gace umuntu ntabwo aba yakumvishe? Wajya uhamagara umuhamagara bake icyayi. Icyayi. Ese wajya umva ibintu zo kudugura kano kagame? Akanye ubu uzi ko mama agiye kujya mu kazi, genda mu kazi nta cyayi yanyweye. Ese uragira ngo nyitege akanya se? Arareba mu matwi. Uba uragiye ku kazi, urenga akazi kamereye nabi. Mama arajya mu kazi. Yahishije icyayi ko mama yigenga. Agihita he? Icyayi Karimo ni icyayi, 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 icyayi. Njye ntabwo Kuba mba mama agiye mu kazi. Ah, cyane mu Icyayi, kazi icyayi. mukore nuza aho ngaho. Mama ubi akazi kamereye nabi, arenda kukarangiza. Ngo ndeke icyayi, icyayi ndagiteka mu kanya. Sinabwo mubiza, ntabwo mubimenye. None mwana wanjye wumvikana. Ahubwo we ntabwo nakora iki, reka nuko kagame mu kazi. Ase arimo arakwereka Warebye. iki? Arimo arakwereka iteka icyayi vuba vuba, mama Icyayi agiye mu kazi. ndabagiteye. Urumva? So Saa sita. wagiye Icyayi mama wumvikana. kiba. Saa sita ntigiyemo utabona icyayi. Saa sita icyayi gishyashya saa sita. Uzi ko nari itsinze. Oya, wimenyere. Avuze kagira gato vuba vuba, ngiye mama wumva agiye mu ko kazi wagiye rwose. Basi byumva, mama ajye mu kazi. Ese basi akazi anywe kaba icyayi. kagiyemo, wajya umva ukwiye muri kumbwira ngo nteke icyayi mu banyu ngo ngagenda ngo mama yagiye saa 12. Namubonye agiye. Urushaho yuko mama agiye. Yagiye kare, yagiye rwose, ngira namwiboneye. Teka icyayi, mama ajye mu kazi. Ese waza kuza? Baba bari gupfa. Dore mama araje. Mabuja. Bimeze gute? Aramutse. Aramutse. Muri gupfa iki? Niko ariko kari uranze neza, urananiranye ku myaka yawe 12, uzi ko ari 12. Oya senti, nta kintu cyabaye ariko. Umva noneho ubu ngubu ugeze ntabwo Nta kintu singiye cyabaye. kubwira winginga we uko mbite. Ako se ubu ndavuga urankora iki? Senti, nta kintu cyabaye. Reka nkubwire, reka nkubwire. Bashiki bawe barimo barakubitana, Uburyo wowe bari gupfa umuhungu mwana mbese habaye iki? Njye nanze kubyivangamo n'ubundi, njyewe urabizi ko njye banyanga noneho bahita noneho banyica. Wawe se mama nawe urimo se? Nta kintu cyabaye. Nimba hari, nimba nta. Kuganiriza no kuza ugasanga wamuryamyeho, uri kumukora mu bwanwa. Ese iyi ntambara noneho mbese byatangiye gute, byagenze gute? Ni umuhungu ngo waje aha ngaha, nanjye ndi kumva bari gupfa umuhungu ngo ni Samu. Nimba ari Samu, nimba umuzi nabibwiye. Samu se basi ko mwiruka Samu ari umusheri wa Seti ya. Eh? Nanjye ubwo nanjye simbizi, nanjye ndi gufana gutyo gusa, nanjye ntabwo mbizi. Njye kurya Urazi mwize ko vuba. muryamyeho niko baganira se? None urubanza ndaruca gute ko? Ntabwo ari kuri abaganira, ntabwo ari kuri abaganira. Reka ndebe ko wenda nabakize. Wapi, ntabwo biri bukunde, ntibiri bukunde, simbyemera. Yanze kuganira. guteka icyayi mu gitondo. Izi saha se? Oya rata mabuja, barambeshya ubwo bari kuninza wagiye, sinzi ibintu bashaka. Nende ubwo bwango mureke igiye guteka icyayi, mwumva nyine bari kumbwira ibintu byinshi. Ntabwo kandi byumvikana, ahubwo baje kukureba kuko bari bazi ko amasaha yo kunywa icyayi yageze. Oya wapi. Ahubwo ibo bari kunyitambika, sinzi ibintu wenda bashaka, iki cyayi igiye kugiteka rwose. None se ubu ukora nari ngiye mu kazi, ndagenda ntanyweye icyayi? Yawe barenda ikintu cyo kibazo ahubwo, ariko ni ukuvuga ngo ubwo kintu unywa amata ngo numva njyewe icyayi ngiye kucyitaho, bano bana wenda dusanzwe tumeranye neza. Mama yajya mu kazi atanyweye icyayi? Ariko si uyu mukozi koko, ndaza kugufatira imyanzuro. Ariko mabuja, icyayi ngiye kugiteka ni iminota 2 urabitse kiba kihe. Ibyo tuba tukubwira. Tuba tukubwira. Ejo bundi niwe uzashiduka uvuye hano Hano ngo akazi ni ugiye ukukwanga. kukwigurisha kubera Ndakuvuga ngo ibyumvikana. dutekereye icyayi ukabyanga, uzava hano. Mugabanyije amagambo. Uzava hano. Mugabanyije amagambo, ntabwo musanzwe tumeranye neza. Nese uko Gute se, twakubwira ngo dutekere icyayi Ngo nimuhumure yagiye sha. Nyamara amagambo Nimuhumure yagiye. amagambo ufite wa mukozi we. Mba sister, twigendere. Reka twigendere, cyakoze tugaruke icyayi cyahiye. Yenda sha. Kubera ngo ni uko mama agiye mu kazi. Kugeza ubu ngubu ngiye kugukubita, ntabwo biri bukunde, ndagukubita. Ako se Tuza, uba umva, umva, tuza. Kaka we nasubije. Shema wamwishe. Hano habaye iki? Ngiye kano kana. Umva, Sinagasa. tuza, banza unyumve. Urugo babambyemo umusazi, babambyemo iki? Ahubwo ufundi wowe ufite. Mwateye, abaturanyi bahuriye. Ngiye kumbwira ikibazo ufite. Shema Ndaje. aceceke. Oya nceceka, nceceka nawe kabaye akanyamafuti iki se? Gerageza kuvuga ureke. Oya mbabarira nawe. Habaye iki Amaso se? byakavugaga kijyaho. Ngiye ndaje mvuye mu kazi. Ndi kubyumva. Nje sanga chéri wanjye yaje kuwusura, asanga noneho bicaranye n'uyu uyu yamuryamyeho, ari no kumukora mu bwanwa, ari kumukorakora. Kare niko byagenze. Umwana Cyane. w'ejo. Arambeshyera. Umva se. Ngo nakubeshyera? Arambeshyera ariko. Reka ndebe mama azakemura kino kibazo, reka ndebe mama azakemura iki kibazo. Umva mama se wiki ko ngiye kukikemura, ndagakubita karinda. Oya, Kwica. nyoko nuba ashobora, reka murebe. Murebe, ariko n'ubundi arasanga munogeje kari. Ni ukuri n'isaha ntabwo ngiye ndabyiyumvisha. Mama, mva ndebe neza amakuru abaho. Sindiyumvisha ibintu biri muri iyi gahunda. Ibi ni ibiki? Ntabwo ngiye ndabyiyumva. Ibi ni ibiki mama? Nawe ibi ni ibiki? Munsobanurire. Oya mbabarira, ndagusakuriza gute se? Ntabwo wowe bizabona. Ndarumbije pe. Banjye se tamereka wamuhishije. Ziba. Wamuhishije. Ndavuze ngo ziba. Barakunyiza nawe munyamakuru. Ariko uri kuba nta soni ufite. Mama nawe. Ntabwo ukora mama wanga. Ubundi hano habaye iki? Meze Olivier. Meze te Thierry? Cyane hari umwanya wanjye. Naje kugusura rero. Ase muhungu wanjye, kubona uje nanjye ngiye mwana, ubwo uragenda gutera. Nta kuntu twaganira se? Ntarebe nyine tube tuganira aha ngaha gusa, nyine mu kanya ndimo ndihuta, mu kanya nawe ngucitse ntarebe tu. Niyo buriya rero nanjye kugutera story. Hayi kagira inkuru rero, muteye story nanjye ndumva. Dore nagize gutya nereta umukobwa mwana, ariko yaranyanze. Apfa jyana nawe, ntukaze kubeshya abantu. Mwana, nateze umukobwa n'izina ry'Imana aranyanze. Tese umukobwa kwanga gute se mwana? Nimba ari uko nta biceri mfite, nimba ari ukubera iki, nawe uterese aranyanze. Reka nkugire inama rero umuhungu wanjye, reka nkubwire buriya. Buriya baravuga ngo jya ushaka inyama imbwa zirizana, we shaka amafaranga abakobwa bazizana. Nakubwire nawe, nakubwire ibyo musanze. Inzu hano. Abaturage bagahurura. Oya, nawe nakubwira ibyo musanze. Senti araje, ntumbaze niyo yavuye, sinzi niyo yiriwe. Arabasanga ndi kuganira na Samanga, ariko babigize intambara. Mama, uzi ukuntu basanze? Mama, kuganira si ikibazo. Yenda we bakumva. Njyewe nababaje bari banyishe. Yenda musobanure ikintu kiri gutuma murwana. Njye ndabisanga yaryamye kuri sheri wanjye, Imana namwikozwaho neza mu bwanwa nta soni. Asundi mureke mbabwire. Ubundi sinitaye kuri waryamye, ubundi uwo muhungu murwanira. Abantu b'abakobwa barifata bakirwa barwanira abagabo. Ntabwo mwakwiye kujya mu kazi. Ni Cynthia. Akazi se akazi k'iki? Mama, ni Cynthia. Mutuze mama. Sigana n'abakobwa bawe bagira inama. Mama, ngende ukubita. Abakobwa abashiki bawe bagira inama. Mugenge bananiye nabwo bagashaka kunkubita. Twaramaze nawe. Ni wowe ubora, umva bahana ni wowe ubora. Ariko. Byose ni wowe bitewe herekeye ubora. Bagiye mama ntabwo biri bukunde pe. Karine kuntesha umutwe. Mujye mureka kuntesha umutwe. Karine nagukundaga. Ariko ibintu nkoreye ntabwo bizatuma ubona amahoro. Oya mama, ntabwo birega biri bukunde. Ni gute abantu b'abakobwa bifata bakirwa barwanira abagabo, ngo ubundi uriya muntu muramurwana afite iki byiza? Icyo afite cyose ni ishuka yo ntacyo afite. Maje arishinze kandi ntabwo ubwenge buke, mugire ubwenge buke. Twamaze. Koko ubundi nka ese ubundi mureke mbabaze. Tubaze. Uriya wambwiye ngo ni Samu, ni hari Samu niyo muri gupfa. Niwe turi gupfa mama. Ntabwo ari kurwanya abakobwa bazima bangana gutya bafite amabere angana gutya. Ubundi ma muri sente ya kane mu kuwambwira aka ngiye ndwaje. Wowe muto ni gute witaye kwigarisha? Kurwaza umutwe mw'abana mwe. Umva mama, muri mubwira dukeshe. Ntabwo biri bukunde na kamere nkubaze. Niba uwo musherida ari uwuyu nguyu. Ni uwanjye nyine. Yashatse uyu niba yumva yakoze. Mwiza. Wabuze undi mukobwa, undi muhungu ugukunda. Ni birwamutereta se niyo abanza ukajya kwirirwa ashingira. Ngiye kwanza ibintu ndanabirambiwe. Oya za seti. Icyo mfa nakatarigarisha. Asundi ntabwo ajya gucanganyiza seti angere. Icyo mfa narigarisha uro mukobwa. Siga mumbwira angabanye inkuru. Kandi uriya mwana wawe nzamusatura. Ese reka mubaze. Urambwira iki? Nkawe iyo wifata ukirwa urwana muri muna wawe. Ugomba kurwana pe. Murapfa umuhungu uramuha ni iki ubundi yanapfa nanamwica agapfa niba utanabizi rwose pe. Umugire inama n'umwana wawe, ngenda bikubwiye umugire inama byashoboka niba ari ukubifata ariko ubyumve. Nkawe ubu ngubu akwiye kuba wagiye ku kazi. Sinkavuyemo se ariko nze ngasanga bari kumwe amuribya n'ubu sindabyiyumvisha. Ibintu ni bide uramubuza cyangwa nzamwice. Okay, ndaza kubyitaho. Ariko mumbabarire mugabanyije. Karine yarigarishije akiri umwana. Njye ubwa mbere n'ubwa nyuma mbivuze sinzongera kugira byinshi ipfa nawe nzabyirangiriza. Turi kujyana mbabarire. Umva ndaza kubyita. Reka ngende. Cyo ngiye cyo nta mahoro azaboneka muri uru rugo mu gihe ataramureka. Yashake abakobwa baje. Shaka amafaranga abakobwa bazizana. Mu minsi mike abakobwa. Yo umwe wakwanze none azaza akwakisha utuntu tw'utunimero atwikwisuhurisha kumuwe mu muhanda. Ubu nyine ni ibintu biri aho ngaho. Iminsi mike uzaba umwigaruriye kandi yari yakwanze tu. Sasa namucaye ko baba ari abakire. Ibintu byo kuba baba ari abakire. Nawe cyawe shaka amafaranga nawe umukire. Rebe ko mudahuza narebe. Bakoresha ibice byanjye niba bari abakire. Numva bagiye guhomba sinanone. Oya wumva nawe waba ufite ibiceri nawe waba ugiye ahantu. Reka ibyo ndaje tubireke. Ahubwo se mwana aho mujama yarakunyuciye byarangiye gute kutambwira? Mwana ngiye nukambwira ibyo uramurezi. Yarakwishyuye se cyangwa ntabwo yakwishyuye? Wapi mwana ntabwo yanyishyuye ariko nyine nahisemo ku muhanda nyine ubwo baramwishe. Ngo?